Kiganiro Ubuzima Buzima. Nk'uko twabasezeranye ko tuzagaruka mu gace ka nyuma k'ikiganiro Ubuzima Buzima twari turi gukorana na Dr Guido Migezo, muganga w'inzobere mu bijyanye n'ubuvuzi bw'amagufa n'ingingo ndetse no kubaga amagufa n'ingingo muri rusange, ukorera ku bitaro bya Baho International Hospital, aho tuje mu gace ka nyuma kuko burya inama z'abaganga ziba zikenewe, kandi iyo umenye byinshi ku kintu burya ukamenya n'uburyo ushobora kukibungabunga, urushaho kukibungabunga neza. Niyo mpamvu kuri uyu munsi tuje noneho kubaza dogiteri kugira ngo adufashe gusobanukirwa ibijyanye mbese imitego ishobora kwirindwa, mbese imitego nimba yakirindwa ni izihe nama nanone ashobora kugira abakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima badukurikiye. Umwanya ni uwa dogiteri, twamuha ikaze nanone mu kiganiro akabasobanurira byinshi bitandukanye. Tubahaye ikaze, dogiteri. Murakoze. Imitego bitewe n'ikiyitera, zimwe na zimwe mu mpamvu ziyitera zishobora kwirindwa. Icya mbere, kurinda umwana imitego ni ukumuha indyo yuzuye yiganjemo ndetse ibifite vitamin D, ikunda kuboneka cyane mu mbuto, mu magi, ndetse no mu mboga, izo twita imboga z'ibyatsi, cyane cyane ariko mu mbuto z'ubwoko butandukanye zirimo imineke, zirimo amacunga cyangwa se amaronji. Ibyo ngibyo iyo umwana abona indyo yuzuye, imitego ituruka ku ibura rya vitamin D, icyo gihe uba uri kuyimurinda. Ku bijyanye n'imitego ituruka ku mvune umwana yaba yaragize, uburyo bwiza bwo kuyimurinda ni ukumuvuriza ku gihe igihe cyose agize ikibazo cy'imvune. Igihe cyose umwana agize ikibazo cy'imvune yo mu ivi cyangwa se ku kuguru aho ariho hose, ni ukwihutira kumuvuza hakiri kare kugira ngo iyo mvune ikosorwe mu buryo bwa nyabwo, bitazamutera kugira imitego. Ikindi wakora kugira ngo uyirinde ni ukumenyereza abana imyitozo ngororamubiri yo ku rwego rwabo. Imyitozo ngororamubiri burya ituma imitsi ihuza amagufa cyangwa se muscles and ligaments bigira ingufu, bikaba byatuma umubiri uguma kuri axis yawo yagenwe. Inama twaha ababyeyi ndetse n'abandi bose bareberera abana ku bijyanye n'imitego, iya mbere ni ukumenya gukurikirana neza imiterere y'amaguru y'umwana bitewe n'imyaka agezeho, kuko nk'uko twabivuze kuri buri myaka amaguru y'umwana aba afite uburyo ateye, hakaba uburyo buri normale, hakaba n'ubutari normale. Wabona mu gukurikirana, wabona ushidikanya, ubona umwana afite imitego ikabije itandukanya amavi cyangwa se imitego ikomanya amavi, ukaba wamugeza kwa muganga akagufasha ndetse no gupima akamenya niba koko biri normale cyangwa bitari normale. Ikindi ni ukuvuriza ku gihe abana bavunitse, nk'uko twabivugaga hejuru. Kuvuriza ku gihe abana bavunitse byabarinda byinshi, ndetse bishobora no kubatera iyo mitego. Ikindi ni ugukurikirana imirire y'abana, nk'uko twabivugaga. Abana bacu uretse n'imitego, ariko imirire ishobora no kubatera no kugwingira kw'amagufa, ndetse no kuba bagira amagufa adakomeye cyangwa se bakagira muscles and ligaments cyangwa se imitsi n'imikaya bidakomeye. Bikaba byanabo byabatera n'izindi deformities zitari n'imitego gusa, ahubwo bakaba banagira umubiri utameze neza ushobora no gutuma batagira imikorere ihagije ku rwego ruhagije rwo kugira ngo biteze imbere cyangwa bateze n'imbere igihugu. Ikindi nama twabagira yindi ni ukumenya igihe cyo kuvuza, ni ukumenya gukurikirana amakuru, bakamenya igihe cyo kuvuza imitego ndetse n'igihe cyo kutayivuza, kuko nk'uko twabibonye hejuru ntabwo imitego yose ari uburwayi bitewe n'imyaka umwana agezeho. Bakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima, akaryoshye ni gahora mu itama. Nk'uko twari twabibabwiye dutangira yuko turi ku bitaro bya Baho International Hospital, aho tuje aho babagira muri rusange, ntabwo twasoza kino kiganiro tudashimiye Dr Guido Migezo ku murava n'ubwitange agira mu guharanira icyatuma abamugana bagira ubuzima buzima. Reka dushimire n'ubuyobozi bw'ibitaro Baho International Hospital biherereye Nyarutarama munsi ya RDB, baba bwatuzaniye abaganga b'inzobere batandukanye mu by'ubuzima kugira ngo turusheho gusobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, kuko uko tumenye byinshi ku kintu niko tumenya n'agaciro kacyo. Bakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima, muri ab'ingenzi kuri twebwe. Ababa bageze ku rubuga rwacu bwa mbere, mwakora subscribe mukabisangiza n'abandi, bityo bakarushaho gusobanukirwa byinshi bitandukanye byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi hamwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima. Njye muri kumwe ni Imanishimwe René Sadiki, mukomeze mugire ubuzima buzima.